Turabakiriye inshuti bavandimwe b'Abagwiza Urukundo. Turabakiriye kuri izi kamera za Gwiza Urukundo TV, kandi turabasengera tuti ibyo mukora byose muhirwe, Uwiteka Imana bagirire neza, muhahe muronke, abarwayi bakire, kandi mubane n'Imana yanyu mwicisha bugufi. Twakiriye kuri kamera za Gwiza Urukundo rero, twakiriye umushyitsi musangwa, akaba ari umuvandimwe wacu muri Gwiza Urukundo. Nikaze. Murakoze cyane. Murakoze kunyakira muri Gwiza Urukundo TV, ndi umushyitsi musangwa nk'uko wabivuze. Aka kanya rero nifuje ko tuganira nanone nk'uko bisanzwe, tukaganira twe bwacu ndetse n'abakunzi ba Gwiza Urukundo TV nabo bakaba bazakurikira iki kiganiro, bakumva ikiganiro twagiranye. Nshuti bavandimwe rero, Damascene amaze iminsi avuga ati hari ibintu ndimo kumva hano hanze bimaze kurikoroza, cyangwa se birimo bice ibintu bigacika, ati ndashaka tubifateho umwanya tubiganireho, maze dushakishe ukuri, turebe icyo Bibiliya ibivugaho. Ese tubaze Bibiliya tuti bene bino byo Bibiliya ibivugaho iki? Ibyo bintu byaba ari ibihe? Tugiye kuganira ku bintu bimaze iminsi birimo biravugwa kenshi mu mabisi, mu hantu abantu bahuriye henshi, ku kibazo cy'amaturo. Ndumva nifuje ko tuganira kuri iki kibazo cy'amaturo, ikibazo cy'amaturo yo mu rusengero. Abantu bayafiteho ikibazo gikomeye cyane. Abantu bafite ikibazo kuri aya maturo atangirwa mu rusengero, atakabaye aba ikibazo ku giti cyanjye ngewe nkanjye, ntago yakabaye aba ikibazo, ariko yabaye ikibazo mu bantu. Ariko se aba bantu yabereye ikibazo, ubwabyo Bibiliya byo ivuga iki ku maturo? Mbere yuko dukomeza rero, reka tubanze dushime Imana kandi dusenge kugira ngo Uwiteka Imana abane natwe muri uyu mwanya tugiye kuganira, kandi ni karibu udusengere. Urakoze. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Mana yacu kandi Mana nziza, Mana y'imbaraga, Mana y'ubutware n'ubushobozi, Data wa twese mwiza, turagushimye muri aka kanya, dushimye neza n'urukundo byawe, dushimye kugira neza kwawe, turagushimiye ko wabanye natwe ndetse ko waturinze, wabaye ku ruhande rwacu, waturindiye intambwe z'ibirenge muri gahunda zose twagiyemo. Nyaguhora ku ngoma Imana, twabonye ukuboko kwawe gukomeye. Icyubahiro n'ikuzo rero nibigomye kuba ibyawe. Aya masaha rero nabwo turagushimiye ko wemeye ko twongera kugaragara kuri kamera za Gwiza Urukundo TV, kandi Mwami Data Nyiringabo Imana, ntago wemeye ko tuhagaragara tugiye kuvuga ibyacu, tugiye kuvuga ibyacu by'imiryango yacu, ahubwo tugiye kuvuga iby'ijambo ryawe. Nyemerera ukomeze kubana natwe, kandi turakwinginze kugira ngo utwoherereze Mwuka Wera, Mwuka Wera mufasha, Mwuka Wera twahawe nk'umufasha wacu. Reka Mwuka Wera aze abane natwe. Ahatari Mwuka Wera ngo abantu bigira ibyigenge bagakora ibyo bishakiye, ariko Mwuka Wera tuhaye karibu n'ikaze. Reka Mwuka Wera aze abe ari utuyobora muri iki kiganiro, kuko Mwuka Wera natuyobora turavuga tuvugishijwe nawe. Ibyo turi bukora ibyo ari byo byose muri iki kiganiro turabikora tubikoreshejwe na Mwuka Wera. Ngaho rero Mwuka Wera naza tuganze, maze Mwuka Wera azatsindagira amarangamutima cyangwa ibindi bintu ibyo ari byo byose byatuganza, maze Mwuka Wera abe ari we muyobozi wacu, niwe duhaye ikaze na karibu aka kanya. Ngaho unyemerere kandi Data Nyiringabo Imana udutsindire ibindi bigusha byose byagerageza kubyukira muri iki kiganiro, byagerageza kurwanya iki kiganiro, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Amen. Nshuti bavandimwe b'Abagwiza Urukundo, mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukora share, mwibuke gukora comment muri kino kiganiro cyacu. Niba hari icyanditswe twakabaye tuvuga kandi tukaba tugisize inyuma tutakivuze, mufite uburenganzira bwo kukitwandikira kandi mukadufasha. Kandi wumvisha hari aho tudahuje, nawe uhawe karibu kuri Gwiza Urukundo TV, hanyuma ukazavuga uruhande rwawe. Murakoze. Wari urimo ugira uti ibi bintu abantu barimo bavuga, ibi bintu abantu barimo bavuga cyane bati amaturo nakwiye mu rusengero. Wowe ati ko babisakuje cyane, ni ikihe mpamvu? Ngewe ntago nzi imva n'imvano yabyo, wenda turaza kuyimenya nyuma. Ariko se ni ikihe kibazo cyabayeho ko abantu barimo bitotombera amaturo, ko abantu barimo bavuga ku maturo cyane, ko abantu barimo bavuze abantu bahagurutse, reka urusaku rwabaye rwinshi ku maturo. Ntago ikibazo ni amaturo. Ari abantu batura mu rusengero. Ese ubundi aya maturo abantu batura mu rusengero atwaye iki sosiyete nyarwanda? Kuba umuntu yatura mu rusengero bitwaye iki? Ese ubundi kuba umuntu yatura mu rusengero ni icyaha? Ese ubundi kuba umuntu yatura mu rusengero hari sakirirego akoze? Ngewe icyo kibazo nicyo mfite. Umbajije ibibazo byinshi, ntabwo ari kimwe, ahubwo nubwo uvuze ngo ikibazo nicyo ufite, ahubwo mvuga ngo bino bibazo nibyo mfite. Ubundi tukabanza tugatekereza tuti ni bande bafite ikibazo ku maturo? Yego. Hanyuma twamara kumenya abafite ikibazo ku maturo, tukamenya ikibazo bayafiteho. Ubundi abo bafite ikibazo ku maturo ni abakirisitu barasenga. Aba rero ngewe bafite ikibazo ku maturo, ngewe nabita abakirisitu, kuko atari umukirisitu ntiyamenya uburyo amaturo, ntiyamenya uko mu rusengero batura. Urabizi ko inkuru zigenda, hari igihe ibintu bibera mu rusengero abo hanze babimenya, ariko kandi bakabimenya atari uko biturutse kuko barugiyemo, just inkuru zikagenda. Ariko ikijyanye n'amaturo cyo ntawe utabimenya, kuko ni igikorwa gikozwe kuva itorero ryabaho, kuva ubukristo bwaza mu Rwanda, ngira ngo abantu bahera icyo gihe batura. Ubwo rero ntabwo abantu iyo nkuru ntabwo bayiyoberwa, ibyo byose iyo nkuru irazwi. Ariko uyu muntu rero uvuga no kuri aya maturo, ahangaha ntabwo turi bwemeranywe, kuko uyu muntu uvuga kuri aya maturo nuko aratura, kandi naho yaba ari inkuru yumvise ntabwo yakayagizeho ikibazo, kuko we iyo nkuru yarayumvise, icyo gikorwa gikorwa ntabwo agikora. Icyo gikorwa cyitwa gutura. Nanjye nibyo nakubwiraga, abantu bose bafite ikibazo kuri aya maturo bo ubwabo ntabwo ari abakirisitu, kuko iyo baza kuba abakirisitu bakabaye bazi n'icyo bakora icyo ari cyo. Ariko rero ngendemo ndabona abantu barimo kuvuga kuri aya maturo ubwabo sibo, si abakirisitu, kuko abakirisitu mu rusengero ntabwo bakabaye bajya mu muhanda, ntabwo bakabaye bajya mu mabisi, ntabwo bakabaye bajya muri social media ngo bajye kwivovotera amaturo, ahubwo bakabiganiriye ukwabo mu rusengero. Ariko rero niba babizana mu muhanda, uvuga ngo abo bantu babizana mu muhanda ntabwo babona aho bavuganira na pasiteri wakira ayo maturo. Ariko niba baramutse ari abakirisitu b'ukuri, amaturo bakabumva bashaka kuyakuraho, ibyo babiganira na pasiteri wabo. None ngewe iki cyo kuvuga ngo ntabwo ari abakirisitu rero, ko byo ubu ubwabo bakubwira ko uramubaza ati ubundi wowe uvuga ku kibazo cy'amaturo, wowe uri umukirisitu? Ati genda umukirisitu. None se ubundi ko nasenga? Yego. Ubundi umuntu uri mu rusengero, umuntu usenga ku cyumweru cyangwa usenga indi minsi, we ntabwo we si umukirisitu. Umukristo ni umuntu wavutse ubwa kabiri akemera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, waba ari umukirisitu, aba ari umukirisitu. Yes. Ubwo ni ukuvuga ngo rero umuntu wabatijwe akaba yemera nk'umwami, akaba yemera Yesu nk'umwami n'umukiza, uwo ni umukristo. Uwo rero nawe, uwo nguwo rero yemerewe kuvuga kuri aya maturo kandi akitwa umukristo. Hari igihe umuntu rero akora igikorwa, yego, ariko na kitamurimo. Hari igihe, reka ndaguha urugero, hari igihe umuhungu akundana n'umukobwa, yego, hanyuma bakazakora icyaha, bakaryamana, yego, babyarana, baryamana bagaterana amada, yego, noneho baterana amada bagashwana, iyo nda ivutse muri icyo gikorwa cyabo ikabashwanisha, umukobwa akabwira umuhungu ati wanenda, nyamuhungu nawe akamwihakana. Icyo gikorwa kiba kibaye rero aho ngaho kiba kigaragaza ko mbere hose bo ubwabo batigeze bagira urukundo, kuko iyo baza kugira urukundo bakabaye banihangana n'iryo kosa bakoze, bagasangira ingaruka z'iryo kosa. Iyo rero umwe ataye undi, nicyo bapfanaga, nta rukundo bari bafite. Ni ukuvuga ngo rero no mu rusengero iyo ukundana n'Imana ntabwo wagirana ikibazo nayo kubw'amaturo. Rega menya ko ngo nayo mafaranga ufite cyangwa icyo kintu ugiye kuyitura nacyo si wowe wakihaye, niyo yakiguhaye. Kandi ikakubwira ngo ongera unure ku cyo naguhaye, ntabwo irimo kukwambura, ahubwo irashaka kureba ko wowe ugira ubuntu. Icya kabiri, mbese twebwe dutanga amaturo, iyo utanze amaturo mu rusengero uyahaye ndi? Genda umva aho ngaho ariho haba ipfundo ry'ibibazo byose turimo twibaza. Iyo utanze ituro mu rusengero urihaye pasiteri, urihaye urusengero, urituye Imana, mbese iyo nkoko yawe ushoreye, iyo nka yawe ushoreye, ayo mafaranga yakoze mu ikofi yawe uhembwa wavunikiye ukayafata, ayo mafaranga ujyanye ku rusengero uyahaye nde? Ikibazo ni iki ngiki. Uyu muntu Aba bari kuvuga ibi bintu, aba bantu bateje zagari, aba ngaba bo baguhamiriza ko ari abakristo, ndetse niyo bavuga yuko ibi ngibi bagomba kubivuga bigahinduka, kuko nibidahinduka sinzi bihinduka gute, bihinduka bakabireka, sinzi icyo kubireka byo wumva ko ntawemeza ko yabireka byanavaho. None baravuga ko bihinduka bite rero? Ukuvuga ko bigomba guhinduka nuko nguko ngo abakristo ntibagahore babwirizwa gutanga amaturo. Ese ubundi ntaho babibwirizwa? Ariko ubundi ntabwo bikwiye no kubwirizwa, bakabaye ubikora Bibiliya. Reka turebe icyo Bibiliya ibivugaho. Ivuga ku maturo, ivuga ku kintu cyo gutanga ituro. Yewe ndumva mfite ikibazo, niba barimo bavuga ku cya 10, niba barimo bavuga ku maturo, sinzi icyo ikibateye impungenge aho ngaho. Ni icya 10, ni amaturo, ni iki? Icya 10 ntabwo bakivugaho, kuko burya icya 10 cyo n'abagitanga bo ugenzuye wasanga ari bakenya. Ikibazo ni icy'aya maturo. Urasanga bari kuvuga ngo dutuye ituro rya mbere, ngo dutuye ituro risanzwe, dutuye ituro ryo gufasha umukene, dutuye ituro ugasanga ngo abapasiteri bahimbye amazina, bashatse ibindi bintu, amaturo ngo yabaye menshi mu rusengero. Ese koko ayo maturo ateje ikibazo? Ubundi ubwinshi bw'amaturo nanjye ntabwo mbyemera. Yego, kuko niba ushyizeho ibiseke 20 ngo byose babiturire, icyo gihe uba urimo gusoroza amafaranga mu bakirisitu. Yego, ariko niba ari ikintu umukirisitu runaka avuye mu rugo afite gahunda yo gutura, yego, wowe ushaka kumubangamira ngo bikurweho abantu be gutura, ubikuriraho iki? Kandi burya ituro aho riva rikagera ntabwo riba ari itegeko. Yego, ituro Bibiliya ivuga ko ari ituro ry'umutima ukunze. Reka turebe icyo Bibiliya bivugaho mu Kuva igice cya 25. Yego, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Yego, haravuga ngo ibyo kurema ihema ry'Imana. Umurongo wa mbere uravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli banura amaturo, umuntu wese wemezwa n'umutima we azaba ari we wamwakira ituro anura. Yego, biravuze ngo bwira Abisirayeli, Uwiteka abwira Mose ati, uwo ni umurongo wa mbere. Yego, uwa kabiri ngo bwira Abisirayeli banure amaturo, umuntu wese wemezwa n'umutima we. Yego, azaba ari unura. Yego, ni ukuvuga ngo ituro si itegeko, nicyo umutima ukwemeje. Njye rero umutima wanjye urambwiye ngo ninture mu rusengero, nimfate inka yanjye nyitange, nimfate ikibanza cyanjye ngitange, nimfate 200 yanjye nyatange, cyangwa se yewe nta n'icyo mfite nitahire. Yego, nta kosa ribirimo. Rero iyo umutima unyemeje icyo ngomba gutanga, ngomba kugitanga nk'uko mvuganye n'umutima wanjye. Yego, ntabwo ngomba gutura according to the law. Nta tegeko na rimwe ririmo rimatiriza kugira icyo nanga. Ahubwo icyo Uwiteka amaye gutanga nicyo nanze, icyo umutima wanjye uganiriye nanjye gutanga nicyo nanze. Natanga ituro bigendanye n'uko umutima wanjye uvuganye nanjye. Yego, yego, Bibiliya itweretse ko gutura, umuntu utura atura bitewe n'umutima ushaka. Yego, uri kumva? None njyewe watuye n'umutima, nemeranyijwe n'umutima wanjye. Ikibazo ni ikihe kuba natura mu rusengero namaze kwemeranywa n'umutima wanjye? Ese abantu bavuga yuko amaturo, abantu ntabwo batinya kuvuga yuko n'amaturo mu rusengero yahagarikwa. Abantu baratinyuka bakakubwira ati bibaye dutura pasiteri tumurusha amafaranga. Ubundi abapasiteri amaturo yacu barayarya, abapasiteri amaturo yacu barimo abana babo barimo barayigamo, abapasiteri amaturo yacu, amaturo. Ukumva umuntu igikorwa yakoze arashaka gukurikirana cya gikorwa yakoze cyitwa gutura, agashaka kugikurikirana ngo amenye ngo mbese ubundi ya mafaranga natuye cyangwa ya nka nazanye yakoreshejwe ite. Ubundi ubwo burenganzira bwo gukurikirana ituro babuhawe nande? Ubundi ikibazo gihe ndimo ndacyumva mu itangira ryo gushaka gutura. Yego, wowe ushaka gutura urimo uratura ndi. Niba utuye pasiteri ukabona umwana we yambaye neza cyangwa pasiteri agenda mu modoka nziza, yego, ukagira ishyari, ubundi wowe ufite ishyari ntukwiye no gutura. Kuko ubundi umuntu ukwiye gutura ni umuntu wemera Imana, n'umuntu wemera Imana. Icya kabiri akamera Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo. Yego, gatatu igikorwa akoze akaba yumva ko atuye Imana. Mu gihe rero wowe ucyumva yuko utuye pasiteri, yego, Rwose ntabwo wemerewe gutura urimo urangiza amafaranga yo yawe, kuko icyo gikorwa urimo gukora, aho kugira ngo kiguhe umugisha, bizarangira kiguhaye umuvumo, kuko Bibiliya iravuga ngo abakorera Imana bayikorere batitotomba, badahatwa, badafite ikibazo icyo ari cyo cyose. Niba ushaka gukorera Imana rero, yikorere n'umutima wawe wose, utayikorera witotomba. Niba ushaka kwitotomba rero, uzahura n'akaga. So icyo gikorwa uzagikora, ariko instead yo kuguha umugisha kiguha umuvumo. Icyo rero twebwe dushaka kubwira abantu ni ukumenya yuko amaturo kuyatanga nta kosa ririmo, nta n'agahato karimo. Bikora ibyemejwe n'umutima wawe. Pasita niba aguhatiriza, nakugira inama uhereye none ubyihorere, nta mugisha wigeze ukora. Uhagarike gutura. Yego. Ariko kandi ukwiye no kumenya yuko hari inyigisho yitwa ubusonga mu by'Imana. Kumenya ko ibyo ufite byose atari ibyawe, ari iby'uwo mwami, ahubwo wowe wabihawe ngo ubicunge. Ni ukuvuga ngo rero igihe ugiye kuza imbere y'Imana, kirazira kikazirizwa kuza imbere y'Imana amara masa. Ibyo na Bibiliya irabivuga. Reka turebe icyo Bibiliya ivuga ku ituro nanone mu Migani igice cya 18, umurongo wa 16. Utari wadusomera, hari ikindi numvishe. Ikindi numvishe ni iki ngiki: umuntu uramuka utanze amaturo akababazwa n'uko pasiteri wiwe muri ya maturo akababazwa n'uko ngo pasiteri wiwe ngo ya maturo yariwe na pasiteri wiwe, mbese uwo muntu we gutura we arabyemerewe, cyangwa icyaba cyiza nuko nawe yareka gutura? Uwo muntu igikorwa yakoze kugira ngo kimuhe umugisha cyamuhaye umuvumo. Kubera ko yakurikiranye cya gikorwa yakoze ngo arebe. Kugikurikirana ntabwo ndimo kubifata nk'ikintu kibi. Ahubwo icyo ndimo gufata nk'ikintu kibi ni ugukora ibidakwiye. Bibiliya iravuga ngo igikorwa cyose gikozwe kidakoranywe kwizera kiba ari icyaha. Niba utuye amaturo ariko ukaba utayaturanye kwizera, ntabwo burya uba ukoze icyaha. Ibyo byo ntabwo nzabyemeranyaho n'abantu benshi, ariko ndabizi ko ariko biri, niko kuri. Iyo utuye amaturo udahamanyije n'umutima wawe, udafite kwizera, udafite kwizera, ukayakora kubw'igitutu cyangwa se igikangisho cya Satani yagukangishije, cyangwa se pasiteri akaba abapasiteri bose si bamenye. Hari abapasiteri beza, wenda tuzakora n'ikiganiro tuvuge ku bungeri. Tugaragaze ko mu mukumbi hasigaye harimo abungeri babaye ibirura. Barimo barya intama. Nibyo. Tuzagaragaza n'abungeri beza barimo bakora umurimo wa data. So ni ukuvuga ngo rero igihe pasiteri yafashe amaturo akayagira akata, akaza akabigisha ibintu by'amaturo akanayabatereraho ubwoba, mugahora mubikora kubw'ubwoba mutewe na pasiteri, icyo gikorwa murimo mukora murimo murishyiraho umuvumo. Ntabwo kiri bube umugisha. Wowe uyatanga uri muramburwa n'abadayimoni. None se ko Bibiliya yatweretse yuko ugomba gutura ituro utuye n'umutima wawe ukunze, iryo turo ntago ngiye kuritura pasiteri, ngiye kuritura Imana. Njyewe niba mvuye mu rugo, pasiteri naho yaba yavuze ibikangisho cyangwa naho yaba yagerageje gukora ibyo bikorwa uvuze, ariko njyewe nkemeranya n'umutima wanjye yuko ngomba gutura, bimpindukiye umuvumo gute kandi njye nemeranyijwe n'umutima wanjye? Uwo muntu nta kibazo afite. Ufite ikibazo n'uwabikoreshejwe n'ubwoba. Wa wundi pasiteri yagumye abivuga akamubwira ngo tanga ituro ryawe, ngo tanga ituro ngo ubone umugabo. Ntabwo umugabo, ntabwo imigisha y'Imana tuyigura. Ntabwo tanga ituro ngo ubone imodoka. Ntabwo imigisha y'Imana bayigura. Iryo turo rwose nuritanga uzamenye ko ririwe n'abadayimoni. Wowe icyo umutima wawe wavuganye nawe, kandi hanze akanashyiraho n'ikigero cy'amaturo ugomba gutura. Akaba umurongo w'100,000, hakaba umurongo w'50, hakaba umurongo w'1,000 n'2,000. Udafite ntasengerwe. Ibyo rwose iyo ni komedi y'ubujura. Ubu pasiteri urimo kubikora aba ashaka kugira ngo akwibe. Ariko ubundi wowe banza umenye ngo iki gikorwa nta kintu na kimwe wakora ngo ugure umugisha w'Imana. Ahubwo kitazana umugisha w'Imana ni ukumva no kumvira amategeko yayo nk'uko Bibiliya ibitegeka. Muri make, mu yandi magambo, ni ugukora ubushake bw'Imana. Ngiki kintu kizana umugisha w'Imana mu buzima bw'umuntu. Ni ukuvuga ngo rero aya maturo yandi, hari amaturo nanjye ndemera ko hari amaturo yandi abapasiteri bamwe na bamwe bagiye biremera. Ayo yaremye yose nyine atari muri Bibiliya. Nk'ayo ngayo uvuze ngo turubone umugabo turugira utyo, ayo ngayo abadukurikiye bamenye yuko ayo ngayo ntabwo turimo tubashishikariza ayo ngayo kuyatanga, ariko hari ituro nyirizina. Ubundi kirazira kikazirizwa kujya imbere y'Imana amara. Banza umenye ko Imana ni umwami. Kandi cyaraziraga no mu muco w'Abanyarwanda kujya ibwami kureba umwami utajyanye ituro. Kandi wajyanaga ituro ntiwajyanaga 100, wajyanaga igiceri cya 200, wajyanaga ituro riremereye ugiye guha umwami rizamunezeza. Kugira ngo umwami anezerwe. Na Bibiliya ivuga ngo kirazira kikazirizwa nk'umugabo kuza imbere y'Imana amara masa. Nayo gusomera. Mu gutegeka kwa kabiri abantu bazadukurikira cyangwa barimo badukurikira n'aka kanya bumve ko twebwe turi kuvuga ku kibazo cy'amaturo yo mu rusengero, ntabwo turi abapasiteri. Ndetse ni gutegeka kwa kabiri 16:16. Nta n'insengero dufite ngo tube turimo twigira gute, tube turimo dushishikariza abantu gutura kubera ko ari inyungu kuri twebwe. Ntabwo turi abapasiteri. Amafaranga yabo turi nta nubwo rwose ayo maturo natwe mu nsengero dusengeramo turayatanga, ndetse nta nubwo tumenya uburyo pasiteri ayagena. Reka dusome gutegeka kwa kabiri 16:16. Uko umwaka utashye abagabo bo muri mwe bose bajye baboneka imbere y'Uwiteka Imana yawe ibihe bitatu, babonekera ahantu izatoranya, bayibonekera imbere mu minsi mikuru y'imitsima idasembuye, no ku munsi mukuru ukurikira amasabato 7, no mu minsi mikuru y'ingando, ariko ntibazaze ubusa imbere y'Uwiteka. Bibiliya yo ivuze neza ko abagabo nibaza imbere y'Imana ntibakaze amaramasa. Bibiliya irabyanze. Bivuze ngo Bibiliya iradutegeka. Ntabwo idutegeka, ahubwo iradusaba 100% kugira ngo igihe cyose ugiye kujya imbere y'Imana ubanze umenye ko ugiye kujya imbere y'umwami. Kandi ntawe ujya imbere y'umwami amara masa. Ugomba kuba hari icyo ufite, ugomba kuba ugiye guhereza Imana. Ariko ntabwo igutegeka ngo nutakibona ntuzaze imbere yayo, ngo ntuzaze gusenga. Biravuga ngo mbese hari uwatanga icyo atahawe, niyiguha. Ariko mu byo yaguhayeho ukagira ibyo ukuraho ukajya kuyihereza kuri itaguhaye nyine ntacyo uyikubaza. Bibiliya rero, Bibiliya niyo mpamvu nyikunda. Bibiliya igaragaza ukuri kose. None wowe muntu uri kudukurikira. None mu migani igice cya 18 umurongo wa 16. Yego. Naho tuhasome twumva icyo havuga. Bibiliya imigani 18:16 aravuga hati amaturo y'umuntu amuhesha inzira akamugeza imbere y'abakomeye. Ruvuga ngo ituro ry'umuntu rigukingurira inzira utakikinguriye, rikaguhereza guhura n'ukomeye. Ruvuga ngo ituro ubwaryo riguha uburenganzira bwo kugera imbere y'Imana utinyuka. Ni ukuvuga ngo ituro riri mu bintu bishobora gufungura umugisha ku buzima bw'umuntu igihe cyose aritanganye umutima ukunze. Good, nibyo. Ariko bidaturutse ku iterabwoba ry'abadayimoni watewe ubwoba wenda n'abantu, watewe ubwoba wenda n'abapasiteri, bakavuga ngo nutagira icyo utanga nawe ntacyo uzabona. Ndashaka kukubwira ko n'igihe cyose wabaye utayatanga nta n'icyo wabaye. N'ibyo wabonye ntabwo wabibonye kubera yuko hari iterabwoba washyizwe. Abantu rero bashaka kugira ngo amaturo ahagarare ni abantu barimo barwanya umurimo w'Imana. Kuko ituro ntabwo riribwa na pasiteri gusa, hari n'ibindi bikorwa rikora ku rusengero. Gihe umenye ngo nagiye mu rusengero nsanga intebe ziteye, nagiye mu rusengero nsanga rupavomye, nagiye mu rusengero nsanga rukinze rusakaye, sinicaye munsi y'igiti. None niba ngewe naragiye kuki ntagira uruhare mu kongera gukora ibyo bikorwa cyangwa no kubirinda? Ariko uvuze kuri iyo ngingo hari waza akakubaza ngo mbese ngo ko nagize uruhare mu kubaka urusengero, nkaba naragize uruhare mu kugura intebe zo mu rusengero, akaba yaragize uruhare mu bikorwa bimwe na bimwe byabereye mu rusengero, gutura birancyandebaho iki? Ntabwo reka gutura ari ukugura ibyo bikoresho. Gutura ni ugutura Uwiteka. Yego. Menya ko mu bintu ubwo ugize uruhare mu kugura ibyo bikoresho byo mu rusengero, uracyari umuntu w'Imana kandi uracyakeneye kujya imbere yayo. Niba ugikeneye kujya imbere yayo uracyakeneye kuyitura. Rya turo ryawe, rya jambo twasomye mu migani rizakugeza, rya turo ugiye gutanga rizakugeza ku muntu ukomeye. Ukomeye rero tuvuga n'Imana hano. None se none ni ikihe kibazo? Nge na n'ubu sindakibonera igisubizo. Abantu bashaka kugira ngo amaturo ahagarare ubwabo bafite imyuka y'abadayimoni. Kandi ari abakristu kandi bakubwira ko bo igituma barimo bavuga kuri ibi bintu barimo bashaka kuyobora abantu inzira y'ukuri. Umukristu nukora ubushake bw'Imana. Kwiyita we ntabwo bisobanuye kuri we, ahubwo niba ushaka kuba we ni uko ugomba kuba ukora ubushake bwayo. None uwo muntu we yakwitwa iki? Yakwitwa iki? Umupagani wo mu rusengero. Aba ni abapagani bo mu rusengero. Dufite abapagani b'ubwoko bubiri. Yego. Hari abo hanze, hari n'abo mu rusengero. Hari aberuye n'abanze kweru, ariko bose ari bo. Bya bintu ndumva bitoroshye. None se niba ari mu rusengero akaba arwanya Imana, ni ukuvuga ngo kurwanya Imana ni ukurwanya ijambo ryayo, ni ukurwanya ubushake bw'Imana, ahubwo ni n'abanzi b'Imana, ni abanzi b'umusaraba. None se barashaka ngo abapasiteri bacu ngo bicwe n'inzara, abapasiteri bacu ngo bambare ubusa, ariko iyo bambaye baba bikuriye he? Ni ishyari. Birabababaza, ni ikibazo. Ubundi pasiteri wawe asohotse yambaye neza, agenda mu modoka nziza, urusengero rusa neza, icyaha kirimo muri aho ni iki? Ubwo rero niba utabishaka ufite ishyari, ufite umuzimu. Bivuze ngo wowe urimo urwanya, wowe wahagurutse wavuze amaturo ngo ntakwiye, amaturo ntakwiye, ufite ikibazo. None se kirazira ko umukozi w'Imana asa neza? Ntabwo kizira. None se ibyo yaguhaye wari ubifite? Erega menya ngo wateye intambwe uzi imbere ye. Yego. Uraza usanga hari ibyo yamaze iminsi yiga kugira ngo azabikwigishe. None se nakwiye gusa neza ko nawe yakwigishije? Wese ko amaze iminsi 7 cyangwa 6 cyangwa 5 ujya mu kazi kugira ngo uzitunge. Pastor aramutse agiye gufata Bibiliya ye akayiga akayisobanukirwa, hanyuma nawe akazaza akakwigisha, ya stress wazanye, ya depression wazanye ikarangira ugataha utunganye. Ntabwo ibyo bintu urumva adakwiye n'igihembo. None nubwo twabona ibihembo tubahera. None uyu muntu nituvuga yuko pasiteri koko akwiye icyo gihembo, aho ntibiri buze kwitwa yuko amaturo agiye kuba igihembo cya pasiteri. Ntabwo twebwe turatura Imana rero, Imana niyo izamuhemba. Kandi bakubwira ko iyo batanga ari pasiteri uyarya. None se iyo yariye bibatwaye? Njyewe iyo nanga umusoro, leta niyo iza, perezida w'igihugu niwe uza kwaka gufata umusoro iwanjye, cyangwa ni minisitiri ushinzwe imari? Niwe. Ntabwo ari we. Haza nde? Haza abashinzwe imisoro, haza umukoresha w'ikoro cyangwa se umukarani. Yego. Hariya bamwita umukarani. Umukarani w'imisoro. Niko bamwita? Ngira ngo nuko nguko bamwita. Ntabwo. Abatwandikiye muri comment batubwire ukuntu bamwita. Uwo uza rero, we twebwe tumuha amafaranga kandi tuzi neza ko tuyahaye leta. Yego. Ko azagikora ibikorwa remezo cyangwa azakora ibindi bikorwa leta ishaka gukora. Yego. Uwo muntu yariye si njyewe bibazwa. Njyewe n'abayatanze birazwi. Uwo rero wayariye niwe bizabazwa. Niwe njye natanze amafaranga nkaba nawe Imana. Pasiteri akayafata ya mafuturo natuye Imana, akayarya kandi Imana ndashaka ko ayarya. Izabimubaza. Bivuze ngo njyewe igikorwa cyanjye icyo nshinzwe mu rusengero ni uguterana mu rusengero, kandi ngaterana nazanye n'ituro ryanjye naribonye, ngatura, namara gutura ngasohoka nkigendera, ibindi bikurikiyeho bikazabazwa pasiteri. Ikindi. Yego. Niba ugiye gutura, yego, ntabwo ari ngombwa ngo wikebagure uzane ibyo udafite. Oya. Niba ugiye gutura, zana ibyo ufite. Uribuka ko muri Bibiliya tubwira yuko hari umugore watuye ngo niba ari amakuta abiri. Yego. Bibiliya ikavuga ngo yatuye ngo kurusha abandi bose. Nta makuta abiri, ni amafaranga make. Kandi Bibiliya bigaragaza tura icyo ufite. Yego. Kabiri, tura icyo umutima wawe ukwemeje. Wikwemezwa n'agahatirizo, ahubwo icyo umutima wawe wakubwiye aba aricyo tura. Gatatu, pasiteri wawe kubasa neza ni ishema ryawe. Kuki dushaka ko pasiteri yambaye inkweto yahengamye niba tudafite abazimu? Kuki dushaka ko pasiteri aba mu nzu igiye kumugwira niba tudafite abazimu? Kuki tutanezezwa nuko pasiteri abaho neza, abana be bakabaho neza, natwe tukabaho neza? Kubera iki? Ubwo rero abadukurikiye bazatwunganira cyangwa se bazagira icyo babivuga, ariko njyewe na n'ubu ndakibaza kuri wa muntu runaka urimo uvuga kuri iki kibazo. Uyu muntu we nakubwiye ngo abantu bafitanye ikibazo n'amaturo ntabwo bayatanga. Abayatanga nta kibazo tuyafiteho. None ntatanga amaturo gute kandi akubwira ko aba mu rusengero? None yabihatirijwe nande? Igihe atayatanze yarapfuye, ntacyo yabaye. None se yacecetse akigendera? Noneho gutura byihorere, nabireka agende nyine, kuko n'Imana ntayazi. Azi ngo urimo aratura pasiteri kandi pasiteri ni umwanzi we. Kuko iyo aza kuba n'inshuti ye, pasiteri kubaho neza kwa pasiteri byakamuguye neza. None pasiteri ni umwanzi we. None umuntu wanga umukozi w'Imana ugakunda Imana, Yakabaye yasohotse mu rusengero. Ariko ntahari we ntuzajya ubikubwira wese, uzajya umukurikirane. Umubaze ngo uheruka gusenga ryari, umubaze ngo uheruka gutura ryari, nusanga biheruka ubwo nakubwira ngo iki, azaba ari umudayimoni, azaba afite abadayimoni ari mu rusengero. Ariko abantu bose bafitanye ikibazo n'aya maturo nibanasenga wimarira n'umwanya nibo kubatindaho, abo bafite abazimu, ahubwo barimo bararwanya umurimo w'Imana. Hari umwuka uri inyuma y'ibi bintu, uri inyuma yo kurwanya ibikorwa bikorerwa mu nzu y'Imana. Baranga ko dusengera ahantu hasa neza. Yego. Baranga ko pasiteri wacu abaho neza. Yego. Nose ugira ngo nibarwanya pasiteri bakamushohora. Yego. Ikizakurikiyeho ni wowe. Bazakubwira ngo urebe umugabo uri utarize, ngo uri urusha amashuri, uri ureshya kuriya, ngo umwicare imbere umuvuga hiki. Ngo bundi bawumva ikintu cyamuva, ngura ngo yiza ngahe. Batangire baca abantu mu nzu y'Imana. Niki bazakurikizaho nye? Ubu barimo bararwana intambara yo kubanza guca abantu mu gutura, noneho bumve ko bazarangiza bagaca n'abantu mu nzu y'Imana. Niki niyo umwuka ubiri inyuma, no kugira ngo babanze babuze abantu kuba ab'Imana ishaka ko bababo. Yego. Nibarangiza barwanye umukozi w'Imana icyakamutunze bakimwime, hanyuma pastor nawe afate umwanya ajye mu kazi. Nuko natwe tuba mu kazi. Hanyuma namara kwirwa mu kazi aba atagishoboye gufata Bibiliya ngo yige icyo Imana ishaka ko yatwigisha, hanyuma azaza atubwire ubushake bwe. Nibaranza kuvuga ngo uriya mugabo binavuga ngo ntabwo yabyize, bamutwangishe nawe ntunga ati ko haramugiye gukora iki. Pasiteri abura umwanya wo gusenga, pasiteri abura umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, kubera yuko icyakamutunze aba bantu bamaze kuzuza uyu mwuka w'abadayimoni barimo mu bantu. Oya banza unumve yuko twebwe amaturo yacu ntabwo ari yatunga pasiteri. Yego. Tutanayatunze ntabwo ari, tutanayatanze ntabwo ariho. Ndashaka kubwira nawe wa muntu wowe uri ufite uburana uvuga ngo pasiteri ngo atunzwe n'amafaranga yawe, yareke noneho urebe ko ubuzima bwe buhinduka. Imana ifite ubushobozi bwo kumutunga idakoresheje ayawe. Yego. Icya kabiri, ejo bundi muri corona. Yego. Twese twari muri guma mu rugo. Yego. Ntabwo twatuye, ariko bari bariho. Kandi abapasiteri bagumye. Hari aho mwigeze mbona ku nzira basabiriza ngo barapfuye barashize. Sibyo se? Ibi bintu ndi rwose ni abadayimoni babiri inyuma. Yewe muntu niba ufite amagambo yuzuye bino bintu, menya ngo ufite abadayimoni barimo kugutwaza igitugu nawe utabizi. Urimo urarwanya umurimo w'Imana, kandi urimo urarwanya umurimo w'Imana utazi ko urimo urwanya umurimo w'Imana. Kandi ingaruka z'abarwanya umurimo w'Imana nazo zirahari. Hari icyanditswe kibivugaho. Yego. Kidusomera Timoteyo wa mbere. Yego. Igice cya 4. Yego. Turasoma n'umurongo wa mbere. Yego. Reka naho tuharebe. Reka turebe uko havuga. Ariko wowe waba uzadukurikira cyangwa uri kudukurikira, utekereza ku kibazo cy'amaturo cyangwa warigeze wumva uvuga kuri iki kibazo cy'amaturo nk'uko natwe twabyumvise, uwo muntu mugendere kure urimo kubuza gutura. Haravuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ati, yego, mu bihe bizaza bamwe bazaba bave mu byizera, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Yego. Mu bihe bizaza, yego, yego, bamwe bazagwa, yego, bave mu byizerwa. Yego. Ndashaka kukubwira ko uwo muntu urimo kubuza abandi gutanga ayo maturo yavuye mu byizerwa, ndetse yamaze kugwa, yitaye ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. None wowe ibintu ko wabisanze ko binanditse tunabibona muri Bibiliya, ko umuntu yemezwa n'umutima we agakora icyo gikorwa byemezwa n'umutima. None niba ngiye umutima unyemeje, wowe urandwanyiriza. Wowe ikibazo mfiteho ni ikihe? Reka naho utaturira Imana nabwo uratura. Ariko ubundi kubera iki? Ubundi reka tunice ngiki nacyo tukibaza. Ubundi kubera iki cyari ikibazo ku bantu batura mu nzu y'Imana, ni kibe kibazo no ku bandi batura mu bindi? Nibyo ndimo mvuga ni naho utatura mu rusengero. Yego. Amaturo yose turayatanga. Ahubwo ikibazo nuko umva ikindi muvandi. Ikibazo nuko byo bititwa amaturo, bikitwa iki? Ngira ngo babihindiriye indi zina. Ushaka kubyita andi mazina, ariko nitubigenza turasanga ari amaturo. None se iyo peri yakinnye na Gasogi, yego, ukajya kuri stade ugatanga ariya mafaranga, ariya yitwa ngo iki? Yitwa kugura ibyishimo, niko njya mbyumva. None se njye mu rusengero ndagura iki? Ntabwo mbizi. None ujye pasiteri yavuze nkanezerwa nkitera hejuru nkasirimba ibyo bikamanuka, nta byishimo mfite. Pasiteri yabwirije, korali yaririmbye, nafashijwe, nanezerewe. Akantu uvuze kitwa gufashwa ubundi, ako ngako nageze ku ntego ubundi niko kanyeme, niko kaza kakemeza n'umutima wanjye ko ngomba gutanga ituro cyane. Nageze ku ntego y'icyo nashakaga mu rusengero. Bya bibazo, ya stress yose maranye icyumweru, barayuruye ngo ndimo ndaririmba, mvuze induru, iyo baba nkishima, nkitera hejuru, nkabyina, nkatega amaboko, nkaca umugara, none ngo ndeke gutanga ituro. None kubera ko APR na Rayon Sport byakinnye kuri stade, wa wundi wayatanze ntabwo we byiswe amaturo, ariko yo ntiyateje ikibazo, urumva? Kuko bititwa amaturo, ntibyateje ikibazo. Iyo wagiye kureba iyo kipe yawe, bakanayitsinda, uravuga ati: "Ni mungaruzi." Ati icyo nashakaga Byari intsinzi, none dore mubonye intsinzwe. Kandi intsinzi inzanira ibyishimo, none intsinzwe inzaniye umubabaro. Ibyo bagiye kugura neza nabyo ubonye, ariko nta kibazo umuntu afite. Abo ni abadayimoni. Ni abazimu buzuye mu bantu. Iyo ugiye muri resitora cyangwa se ukajya muri hoteli, ugafata ukakipura cyangwa se ukaka serivisi ushaka, bakayiguha, hanyuma waguserevye, waguhaye ibyo washakaga, kariya kantu umuhereza bwa nyuma bakita tip, kariya kitwa iki? Kitwa ishimwe ry'igikorwa cyiza. Ituro nyine. None se iyo dutanga amaturo, ntihaba amaturo y'amashimwe? Abadukurikiye ntabwo Muzarebe ku byibo dukora dushyiramo. Harimo ituro ry'ishimwe. None Abadukurikiye rero, nuvuga kuri icyo kintu, Yewe, ndagenda ngafata ituro ryanjye, nkarihereza uwanserebye, kandi amaze kwishyura ikiguzi cy'ibyo nakonsomye. Ikiguzi uracyishyuye, noneho ugeretseho n'andi mafaranga ku ruhande bita tip. Ndamutuye nyine. None pasiteri we? Nawe uzi icyo nkoze? Ni wampaye serivisi nziza, kuko impamvu nyimuhaye ni uko mbizi ko byandi naguze ntacyo ari buboneho, kandi yangiriye neza. Yakugiriye neza, ni ukuri, yakwakiriye neza. None uwamuje n'Imana ntabwo yagize neza kurushaho? Si nk'ibyo byose se? Aba ni abadayimoni. Aba bantu buzuye abazimu. Buzuye abazimu. Iryo jambo ry'Imana ryo ryatubwiye neza ko ari imyuka iyobya. Y'abadayimoni. Y'abadayimoni. None rero iyi myuka nimureke, bene data abakirisitu, inshuti z'umusaraba, turwanye iyi myuka. Ntabwo iyi myuka yahagurukiye amaturo gusa. Tuzagira igihe tuganire n'iyi myuka iyobya, uburyo yahagurukiye no mu bya cumi, yahagurukiye no mu bindi bikorwa bikorerwa mu nzu y'Imana. Nakubwiye ngo icyo ishaka cya mbere, irabanza kutubuza gukora ubushake bw'Imana. Hanyuma nimara kutubuza gukora ubushake bw'Imana, ikizakurikiraho bazaduca mu rusengero, kuko uzaba uvuga ati: "Ndajyayo kwenda iki?" Hari abantu bamwe bashobora kuvuga bati: "Ati se turi kubunirirwa njye kwicara imbere ya pasiteri ngo anyigishe, njyewe naguze Bibiliya nkazajya nyisoma?" Abantu ibyo baba bavuga baba ntabwo ibyo bazi. None se twese ibyo batwigisha ku ishuri mu mashuri asanzwe, aya ya leta cyangwa se ayigenga, ko tugenda bakatwigisha ibintu biri mu bitabo, si syllabus? Ni syllabus bagenda bakazana, kandi ibyo mwarimu atwigisha biba byanditsemo. Wakwiguriye syllabus ukareka gutanga minerval. Ukiyigisha. Ukiyigisha. None Niba pasiteri byakubwiye biri muri Bibiliya, nawe wakicara ukabisoma. Kandi uzi gusoma. None se uzi gusoma Bibiliya gusa, ntabwo uzi gusoma syllabus? Birashoboka ko yaba azi gusoma Bibiliya gusa. Ntabyo azi, nayo ntayasoma, kuko ayisoma yaba yumva ibyanditsemo akabikurikiza. Akabikurikiza. Ngo yirwa anyigisha iki? Akwigisha iki se? Wowe uzi iki? Impamvu yakwigisha nuko hari icyo akurusha, kandi yatoranirijwe kugira ngo akwigishe. Ni ibyo kuvuga ngo nawe uzi gusoma, ngo wakwiyigisha mu ishuri ugiye kwenda iki? Amafaranga utanga mu ishuri ni ay'iki? Ni ay'iki? Abantu ntabwo bashaka ibyo bakwigisha biri muri syllabus. Iyo syllabus wayiguriye, hanyuma nawe ukiyigisha, Abantu ntabwo ukareba ko hari icyo uzageraho. Abantu sinzi, ntabwo nzi ikibazo kiri mu bantu, ntabwo nzi ikibazo kiri mu bantu. Ariko turimo turavuga abapasiteri beza. Turabararikira kuzakurikirana ikiganiro ku bashumba. Bazakurikira ikiganiro tuzakora gikurikiraho, tuzavuga no ku bashumba. Tuzavuga abungeri beza. Beza. Tuzavuga n'abungeri babi. Turabararitse rero, muzagikurikirana. Ni ahangaha kuri Gwiza Urukundo TV. We subscribing aho hasi ya video ureba, hanyuma tuzagikurikirana. Icyo narimo nkubwira ni naho utayatura mu Mana, uyatura ahandi. Ndakubwiriza ukuri ko udatanze Imana, ugira ahandi ubitanga. Umwana arwaye, ukajya kuyaha muganga. Ukayatura kwa muganga. Muganga yirirwa asenga, abwira Imana ati: "Imana wanunze," kandi aratungwa n'abakiriya baje. Rero iyo utasenze neza, utakoze n'ibisabwa, hari igihe nawe wisanga uri umukiriya wa muganga. Wanze kuyatura pasiteri, wanze kuyatura mu nzu y'Imana, ukajya kuyatura kwa muganga. Hari n'igihe birangiye bitarabaye muganga gusa, n'uwa cercueil, ukora cercueil nawe yirirwa yinginga Imana ati: "Wampaye umukiriya." Hari igihe rero utayatura Imana, ukajya kuyatura wa wundi, ukajya kuba umukiriya muri cercueil. Cyane. Gutora ko abantu baratora mu buryo bwinshi cyane, ariko icyo badashaka ni mu rusengero. Ariko abantu icyo barimo bararwanya aya maturo yo mu rusengero, kandi tubonye yuko ushaka kwanga kuyatura mu rusengero ukayatura ahandi. Yes. Kandi wakayatuye mu rusengero, wenda iryo turo utuye mu protection y'Imana ikakuzaho. Yes. N'uburinzi bw'Imana bukakuzaho. Iyo utabikoze gutyo ufite ikindi, no mu kabari abantu baratura. Yego. Ukagenda ugatanga amafaranga yawe bakaguha amazi avanze n'umusemburo. Warangiza ukagenda winyara wigaragura mu muhanda ukavangura umugabo. None njyewe yatanze nka sinimba ngo ndimbwa ngo ukora ngo nabyina imbere y'Imana. Ngo nje ngo mfite ikibazo. N'abadayimoni. Ngo nje ntunze pasiteri ngo ndimo Iyo mutunze navuga na pasiteri nawe arabinyubahira. Yego. Haranyubaha, kandi iyo ngize n'ikibazo nkamuhamagara araza. Ngira ubukwe akansezeranya. Umwana wanjye arashyingirwa akamusezeranya. Ndanapfa yewe akaza no kumama. Ndaza gutura umunyakabari azamenya he. Iyo ninyatura muri stade nkagira ikibazo aperi izamenya sha. Ntago nzahamagara, ntago uzahamagara ngo ntago aperi yamenya abantu bose bayikunda. Ntishobora. Ntago bishobora. Ariko pasiteri muzima asura n'abakristo akagera n'iwawe akanagusengera nibura. Nibura isengesho rye rikagira icyo rihindura. Reka ranzure nsoreze n'aha ngaha. Yego. Yuko umuntu wese urwanya ubushake bw'Imana abarwanya Imana. Kuko Imana ni ijambo, ntabwo wayitandukanya n'ijambo ryayo. Yego. Ijambo ry'Imana nibwo bushake bwayo. Niba rero muri kurwanya ijambo ry'Imana, kandi bivuze ngo umuntu wese wemezwa n'umutima. Yego. Umutima ukaba ari ubimwemeje. Akayatanga kuko umutima ubimwemeje. Wowe urinde kumubuza. Wowe witwaje icyo washingiye uburenganzira bwo gushyira amafaranga aho umutima wanjye ushaka ko. Ubundi wo ushatse nyashyire mu ndaya. Yego. Ningura indaya ntabwo muzamvugirije induru hejuru. Ntabwo biba. Kereka umugore wanjye niwe wavuga ngo wagiye mu ndaya. Kuko amafaranga y'umuryango najyanye mu ndaya. Nanakoze n'icyaha. Yego. Cyo kumuca inyuma. Ninyagura inzoga ntabwo muzavuga ngo waguze amafaranga yawe inzoga. Nayaguze icyo nshaka. Ninyagura igitoki cyangwa ibirayi nkarya. Ntabwo muzavuga ngo yaguze ibirayi kandi bagomba kuyagurisha. Njyewe mfite uburenganzira 100% bwo gukoresha amafaranga yanjye kucyo nshaka kuyakoresha. None ko nshaka ko ufataho makeya nkayashyira mu rusengero pastor nawe akabaho neza, cyangwa se inzu y'Imana igasa neza, wowe urimo kuvugana nanjye iyo nduru niyi ayawe. Niba wumva ayawe atakwiye kujya mu nzu y'Imana ngo akore imirimo, yahagarike. Najyana aho ashaka. Yajyana aho ushaka. Hanyuma tuzahora ugwirirana cyane wirengeje imisemburo. Nanjye rero uhure nanjye natebeje n'ikote nashyizeho na karuvate nafunze. Nibyo. Noneho njye nawe turebe imbwa n'umugabo. Niko kuri. Itihaye ikibarira abantu bakiguha. Ntabwo ibi nakabaye mbivuga. Ariko kuko batatse ijambo ry'Imana. Imana imbabarire ntabwo nshaka kukugita imbwa. Ariko niba wigaragura. Wafashe amafaranga wakoreye ukwezi kose. Yego. Wafashe amafaranga wakoreye umunsi wose. Ukagenda ukirwa ugura suruduwiri cyangwa se kugura bya bindi bimena umutwe. Na yewe muntu na sinzi no kuntu muzita. Hanyuma uza ukabinywa ukaza mu rugo winyarira cyangwa ugwirirana unatuka busanze. Ubwo niwe mugabo. Wakoze igikorwa cy'Imana ibyo yabigushimye. Na sosiyete turakugaye. Nashaka be abataje. Nawe ugenda ukicara aho mwita ngo muri VIP. Ariko ejo cyangwa ejo bundi nzagucaho mu cyapa polisi yakwandikiye, imodoka yawe yayipakije, yayitwaye, ejo banagufunga ivinze wanyo cyane. Nabyo uzabizira. Ubwo rero tuvuga rero ngo bati abarokore barasaze. Abantu ibisazi byacu birakijijwe sha. Byuzuye umwuka. Yaba namwe mwabisaraga isi yabona amahoro. Yaba ibi bisazi by'abarokore. Ariko simvuga abarokore bose, ndavuga abarokore buzuye umwuka wera bakora ubushake bw'Imana. Abo nibo tuvuga. Muvane reka dusoreza. Kuko hari n'abarokore. Akangaka nako bakumbe hari n'abarokore nabo bitirirwa iryo zina ariko atari abarokore batakora ubushake bw'Imana. Yego. Reka dusoreza abavandimwe, ugize ikibazo gishyire muri comment, likinga, sharinga, subscribinga, dukomeze tubane kuri Gwiza TV. Niba hari n'ikiganiro kindi nawe ushaka ko tuzaganiraho, ukavuga ati muzamvugire kuri iki kintu. Ubu tubabwiye ko tugiye kuzavuga ku bapasiteri, nabo tugiye kubazira, ariko ntabwo tugiye kubarwanya, tuzavuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ntabwo tuzabarwanya nk'uko n'ubu tuvuze ukuri kw'ijambo ry'Imana. Hanyuma rero nawe niba hari ikintu kiganiro wumva uvuga ati muzaganire no kuri iki, uhawe ikaze. Niba hari n'ikintu nawe ushaka gutanga nabwo uhawe ikaze. Abantu natwe kuri Gwiza TV. Shalom. Shalom.